nk'umwobo mu mutwe neza iyi minsi yose itangiye gutya ukabihirwa ukamera nk'umusazi neza uyu munsi ushobora guta umuvangirwa ariko ubuzima bwose ntabwo buhora ari bumeze gutya ntuzatume bikugeraho ni ubuzima kandi nuko nk'uko bizamera nyine ni ubuzima ni ubuzima shikama birashyira bikagenda neza aba nibura nashakaga kurya nabashaka kuryama maze nkabyuka ari muri weekend mbega ukuntu byaba ari inzozi nziza ariko nyine amahirwe nk'ayo ntiyapfa kubaho reka nigarukire basi mu isi y'abazima ku isi ushobora gupfa ubusa cyangwa nkagumana akazi kanjye ayo ni amahitamo dufite umunsi wagenze nabi ushobora kukubihiriza pe ariko ubuzima bwose ntabwo ari bubi gutyo ntuzatume bikugeraho ni ubuzima kandi niko bizamera nuko bimera nyine ni ubuzima shikama birashyira bikagenda neza buri wese agomba kubikora buri wese agomba kwicira inzira ngaho ngwino ugomba kubyikuramo wenyine buri wese afite imyenda yo kwishyura mubi ushobora kukubihiriza ariko ubuzima bwose burya ntabwo ari bubi ntuzatume bikugeraho ni ubuzima ni ubuzima kuko niko bizamera ni ubuzima shikama burya birashyira bikagenda neza ni ubuzima nyine niko bigomba kumera ni ubuzima shikama birashyira bikagenda neza ni ubuzima ni akaririmbo ka Shania Twain nk'umwobo mu mutwe neza